kuri iyi si yose. Ubusuwisi nicyo gihugu cya mbere gifite politiki yo kutivanga mu ntambara n'amakimbirane ku isi, ikaba politiki imaze igihe kinini kurusha ahandi hose ku isi. Bayita politiki de neutralite. Bivuze ko igisirikare cy'Ubusuwisi kidashobora kwinjira mu ntambara iyo ari yo yose yo hanze y'igihugu, ariko kigira uruhare mu bikorwa byo kubungabunga amahoro hirya no hino ku isi. Kuva mu mwaka w'1815, Ubusuwisi ntabwo buragira uruhande rubogamiraho mu ntambara iyo ari yo yose. Gusa ibi byatangiye guhinduka, murabyumva mu kanya. Gusa nanone iki gihugu kigeze kugira intambara y'abenegihugu imbere mu gihugu mu 1847, guerre civile. Kugira ngo wumve uburyo iki gihugu gikomeje, cyagiye mu muryango w'abibumbye ejo bundi mu 2002. Ubundi mbere yaho ntabwo Ubusuwisi bwari umunyamuryango wa Loni. Gusa nubwo iki gihugu kivuga ko kitivanga mu makimbirane y'ibihugu, ejo bundi mu kwa kabiri mu 2022, Ubusuwisi bwafatiye Uburusiya ibihano birimo gufatira imwe mu mitungo y'Abarusiya b'abategetsi ngo kubera ko Uburusiya bwateye Ukraine. Kuri benshi iki cyari ikimenyetso cy'uko ukutabogama k'Ubusuwisi gushobora gutangira gushidikanywaho. Nubwo iki gihugu kitigeze kigira uruhare mu ntambara iyo ari yo yose, ariko mu ntambara ya kabiri y'isi iki gihugu cyari cyiteguye ko gishobora kugabwaho ibitero kubera ko yari intambara y'isi nyine. Ibi byatumye Ubusuwisi bugura ibisasu n'intwaro biremereye byo kuzirwanaho umunsi bwasagariwe. Ikibazo nuko iki gihugu kitigeze kinjira mu ntambara, maze intambara ya kabiri y'isi yose irangira Ubusuwisi bufite ibisasu byinshi cyane ndetse n'ibibunda biremereye bwabitse. Iki gihugu ntabwo cyari kizaho gushyira ibyo bisasu, nta nubwo cyari kuzabikoresha kubera ko gifite politiki yo kutajya mu ntambara. Nta nubwo ari Ubusuwisi bwonyine bwisanze bufite iki kibazo cy'ibisasu butazaho kubishyira, ahubwo hari n'ibindi bihugu byari bifite icyo kibazo. Kuri ibyo bihugu by'umwihariko Ubusuwisi, hahise hatangira gutekerezwa uburyo butandukanye bwo kwikiza ibyo bisasu byari birimo n'iby'ubumara. Byari mu rwego rwo kwirinda ko igihe cyazagera ibyo bisasu bigateza ibibazo by'umutekano. Ibihugu bitandukanye byagiye bifata ibisubizo by'amoko menshi mu kwikiza ibyo bisasu, ariko Ubusuwisi bwo bwahisemo gufata amatoni y'ibyo bisasu birimo za grenade n'ibindi biturika bujya kubiroha mu biyaga bitandukanye by'imbere mu gihugu. Ibiyaga birimo Neuchâtel yo mu burengerazuba bw'igihugu ndetse n'ibindi bitandukanye byo mu gihugu uyu munsi birimo amatoni abarirwa mu bihumbi y'ibisasu, bimwe bishobora no guturika. Nk'ubwo hagati y'umwaka w'1948 n'1967, ibisasu 820,000 byajugunywe mu biyaga birimo Thun, Lucerne, Brienze ndetse na Wallen. Ubutegetsi bw'Ubusuwisi buvuga ko ibi bisasu biryamye munsi y'ibiyaga byo muri icyo gihugu ngo nta kibazo biteje ku buziranenge bw'amazi. Mu 2015 ngo aya mazi barayapimye basanga nta kibazo na kimwe afite. Igitekerezo cyo kujugunya amatoni menshi y'ibisasu mu biyaga byo mu Busuwisi cyatangiye bwa mbere mu 1920, ariko byashyizwe mu bikorwa cyane nyuma y'intambara ya kabiri y'isi, ubwo Ubusuwisi bwisangaga bufite intwaro nini n'amasasu menshi kandi badafite icyo kubimaza. Kuva mu mwaka w'2012, raporo za Minisiteri y'Ingabo ndetse n'ibipimo byagiye bifatwa mu birebana n'imyanda yo mu mazi ngo zageze ku myanzuro isa. Ni raporo zose zemeje ko nta mwanda uri mu biyaga byo mu Busuwisi uturutse kuri ibyo bisasu, ku buryo abantu bahangayika. Bavuze ko nta kintu kiri muri ibyo biyaga gishobora guteza akaga ku baturage cyangwa se ku bidukikije. Gusa uyu munsi ibi byarahindutse. Ubu Leta y'Ubusuwisi ihangayikishijwe cyane n'uko bimwe muri ibyo bisasu bishobora kuzaturika bikamara abantu cyangwa se bikazamura uburozi bushobora gukuraho igihumeka cyose kiri hafi aho. Uyu munsi ba mukerarugendo bajya mu Busuwisi baryoherwa n'ahantu haberanye no kwifotoza nko ku biyaga bya Lucerne, Thun cyangwa Neuchâtel. Ibi ni ibiyaga bifite amazi y'ubururu abantu bakunda haba ku mafoto ndetse no gutembera ku nkengero zabyo. Gusa muri iyi minsi abasura ibi biyaga batunguwe no kumenya ikiri munsi y'aya mazi meza y'urubogobogo yo muri iyo misozi miremire yo mu Busuwisi. Mu gihe cy'imyaka igisirikare cy'Ubusuwisi cyakoresheje ibiyaga nk'ahantu ho kujugunya ibyo bisasu bishaje, cyizeye ko bishobora kuzahashangukira bigasaza burundu ntibigire icyo bitwara abantu. Nko mu kiyaga cya Lucerne honyine bivugwa ko harimo toni 3,300 z'ibisasu na toni 4,500 z'ibisasu mu mazi y'ikiyaga cya Neuchâtel. Ni ibisasu igisirikare cy'Ubusuwisi kirwanira mu kirere cyakoresheje mu myitozo kugera mu mwaka w'2021, bikiyongeraho na bya bindi bya kera barunze muri ibyo biyaga nyuma y'intambara ya kabiri y'isi. Bimwe muri ibyo bisasu biri mu ntera iri hagati ya 150 na 220 mu bujyakuzimu, ariko ibindi byo mu kiyaga cya Neuchâtel byo biri muri 600 cyangwa se 7 munsi y'amazi. Aha ni hafi cyane. Inkuru ya BBC iravuga ko uyu munsi urwego rwa gisirikare rw'Ubusuwisi
rurimo gutanga amafaranga 50,000 y'amasuwisi. Aya ngaya aragera kuri 77,000,000 z'amafaranga y'u Rwanda nk'igihembo ku muntu wese uzatanga igitekerezo cyiza cy'uburyo ibyo bisasu byakurwa muri ayo mazi. Ibi bisa no kumanika gati wicaye wajya kukamanura ugahaguruka. Ibitekerezo bitatu bya mbere byiza by'uburyo bw'igisubizo gitekanye kandi kitazangiza ibidukikije n'abantu cyo gukuramo ibyo bisasu bizasaranganya iki gihembo. Gusa igikorwa cyo kubikuramo mu mutekano kitezwe kuzatwara miliyari nyinshi. BBC ikomeza ivuga ko hari ibisasu byinshi cyane byajugunywe mu biyaga byo mu Busuwisi. Ikiyaga cya Bruyenze ni ikindi nacyo cyajugunywemo ibisasu byinshi. Bimaze imyaka ibarirwa muri za 40 bizwi. Hari n'ibyajugunywemo ibisasu bimaze imyaka irenga 100. Nubwo byavuzwe vuba aha kubera ko abantu babajije iby'umutekano mu gihe cya vuba ahangaha gishize. Marcos Buza ni umusuwisi uri mu kiruhuko cy'izabukuru, akaba n'umuhanga mu by'ubumenyi bw'imiterere y'isi geology. Yagiriye inama leta y'Ubusuwisi kuri iyi ngingo mu myaka 10 ishize, yandika inyandiko y'ubushakashatsi aburira ku byago byo kujugunya ibyo bisasu muri ubwo buryo. Yavuze ko ibyo bisasu biteje ibyago bibiri. Icya mbere, nubwo ibyo bisasu biri munsi y'amazi, haracyari ibyago by'uko byaturika kubera ko henshi igisirikare cy'Ubusuwisi ntabwo kigeze gikura kuri ibyo bisasu igice cy'aho biturikirizwa mbere yo kubijugunya. Hari ikindi cyago kirebana no kwandura kw'amazi ndetse n'ubutaka. Birashoboka cyane ko rwose ikinyabutabire cya TNT gifite ubumara cyangwa se uburozi bwinshi gishobora kuzahumanya ayo mazi y'ibyo biyaga bikamara abantu n'ibindi binyabuzima. Leta y'Ubusuwisi yemeye ko ibintu birimo nko kuba hatagaragara neza ibyuma bifite imbaraga za rukuruzi hamwe n'uburemere bw'ibyo bisasu ngo n'imbogamizi zikomeye cyane ku kubikuramo mu buryo bwiza ku bidukikije. Isuzuma ry'uburyo bushobora kwifashishwa mu kubikura muri ayo mazi ryakozwe mu 2005 ryagaragaje ko ibisubizo byose byifujwe byo gukuramo ibyo bisasu biteje ibyago bikomeye ku rusobe rw'ibinyabuzima rworoheje rwo mu biyaga. Ntabwo ari ubwa mbere igisirikare cy'Ubusuwisi kigaragayeho uburangare mu bijyanye n'intwaro zacyo. Nk'ubwo hari icyaro cyitwa Mitols kiri mu misozi miremire aho mu Busuwisi. Ni icyaro kigeze kuba miturika rikomeye cyane ry'ibisasu mu 1947. Icyo gihe toni zigera ku 300 z'ibisasu igisirikare cyari cyarahunitse mu musozi muremure uteganye n'icyo cyaro zaraturitse. Abantu 9 bahise bapfiraho ndetse icyaro cyose kirasenyuka. Habaye ihiturika ryumvikanye kugera mu ntera y'ibirometero 160 mu mujyi wa Zurich n'ubundi aho ngaho mu Busuwisi. Mu bihe bitandukanye kandi aha mu Busuwisi hagiye haba hamahano ajyanye na gahunda yo guhera mu gihe cy'intambara y'ubutita yo kutagira uruhande Ubusuwisi bubogamiraho, aho mu kwirinda kwa gisirikare hategwaga ibisasu ku mateme no mu myobo hirindwa ibitero. Ku amateme amwe namwe byabaye ngombwa ko ategurwamo cyangwa se akurwamo ibyo bisasu mu buryo bwihuse cyane kubera imodoka ziremereye zigezweho zo gutwara ibicuruzwa zashoboraga gutuma ibyo bisasu biturika. No muri iki cyumweru igisirikare cy'Ubusuwisi cyahishuye ko amakuru atangwa n'abasivili yaho babonye ibisasu bitaturitse mu byaro byo mu Busuwisi ngo yiyongereho 12% mu mwaka ushize ugereranyije n'2022. Ubusuwisi bufite imisozi myinshi itwikiriwe n'urubura, ariko ubu ngubu rurimo kugenda rushonga kubera ingaruka zihindagurika ry'ikirere. Gushonga k'urwo rubura kurimo kuragenda kugaragaza ibisasu byagiye bikoreshwa kera cyangwa se bitanakoreshejwe byasigaye aho ngaho mu misozi miremire. Ni ibisasu byakoreshejwe mu myitozo ya gisirikare yakozwe mu myaka ibarirwa muri za 40 ishize. Ni umurage uturuka muri gahunda y'Ubusuwisi yo kutabogama mu bya gisirikare mu kanya twabivugagaho. Iyi ni gahunda ituma Ubusuwisi bugira igisirikare kigizwe n'imitwe itandukanye y'abaturage bahawe imyitozo ya gisirikare bashobora kwitabazwa bibaye ngombwa. Abagabo bose b'Abasuwisi basabwa gukora umurimo wa gisirikare. Ibi bituma Ubusuwisi butanga imyitozo ku basirikare babwo maze hafi ya yose ikabera imbere mu gihugu, igihugu gituwe mu bucucike bukomeye. Igikorwa cyo gukura ibisasu mu biyaga by'Ubusuwisi kitezweho kumara igihe kandi kigagorana. Ariko mbere na mbere hakenewe ko umuntu atanga igitekerezo cya gahunda ishoboka y'uburyo bwo gukuraho ibyo bisasu. Benshi baravuga ko igisirikare cy'Ubusuwisi cyakwiye kuba cyarabanje kubitekerezaho mbere yo kujugunya ibisasu mu biyaga mu gihe cy'imyaka ibarirwa muri za 40 ishize. Nyamara inama abahanga mu bumenyi bw'imiterere y'isi bagiraga igisirikare ni uko iyo mikorere yari itekanye. Ubu ibisubizo nibyo birimo gushakishwa. Nyuma yo kugusaba ku rwego rwa gisirikare rw'Ubusuwisi, abaturage bashobora gutanga ibitekerezo byabo kugera mu kwezi kwa kabiri mu mwaka utaha. Nyuma yaho bikazasuzumwa n'akanama k'inzobere. Nta mazina azatangazwa y'abazaba batanze ibyo bitekerezo. Batatu ba mbere bazatanga ibitekerezo by'uburyo ibyo bisasu byakurwa muri ayo mazi bazatangazwa mu kwezi kwa kane mu mwaka utaha. Leta y'Ubusuwisi yavuze ko bidateganijwe gushyira mu bikorwa ako kanya ibitekerezo bizatangwa, ariko bishobora kuba ishingiro ryo gusobanura kurushaho cyangwa se gutangiza imishinga y'ubushakashatsi.
bamwe mu mpuguke mu by'imiterere y'isi n'imikorere y'ibinyabutabire mu Busuwisi batanga inama yo kwiyambaza ibihugu birimo Ubwongereza, Norvège cyangwa Denmark. Ibyo bihugu bikagira inama mu Busuwisi kubera uburyo ibi bihugu nabyo byashoboye guhangana n'ikibazo cy'ibisigazwa by'intwaro birimo izaturitse zo mu gihe cy'intambara. Bivugwa ko atari Ubusuwisi gusa bufite ibibazo nk'ibi ngibi hirya no hino ku isi, kubera ko hari n'ibindi bihugu nabyo bifite ibisasu bitabye mu butaka cyangwa se biri mu mazi. Bishobora no kutaba ibisasu, ahubwo bikaba ubundi burozi bwagiye buhambwa mu kuzimu mu bihugu bitandukanye. Bivugwa ko rimwe bishobora kuzateza ibyago bishobora kumara abantu mu bihugu cyangwa se bikica ibinyabuzima bitagira ingano.